Reka ngusuhuze kandi ngwifurize gukomeza kugubwa neza cyane, wowe udahwema kutwereka ko ubana natwe umunsi ku munsi, aho urereye hose, waba uri mu gihugu cy'u Rwanda cyangwa se uraze igihugu cy'u Rwanda. Reka tukwifurize gukomeza kugubwa neza. None reka tubonere kuguha ikaze muri iyi nkuru ya none nshutse mukorwa. Rero nyemerera turebere hamwe aya makuru n'amakuru ari kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu binyamakuru bigiye bitandukanye. Yitwa Vestina uririmbana na Dorukasi. Uyu mukobwa amakuru akomeje kugenda amugarukwaho, bikaba bivugwa ko yaje kuba yafatirwa mu cyuho. Iyi ni inkuru iri kugarukwaho cyane ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bacitse ururondogoro. Uyu mukobwa uririmbana na Dorukasi na Ronnie Vestina, uyu mukobwa biravugwa ko yaje kuba yafatwa arimo arasamba. Ese ibi ngibi koko byaba ari byo bya nyabyo? Mu by'ukuri inkuru tubonye natwe kugira ngo tuze tuba update zayo, dore ko benshi bacitse ururondogoro bakimara kubona amafoto akomeje kugenda acicikana ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa Vestina uririmbana na Dorukasi rero ngo yaje kuba yafatirwa mu cyo harimo arasamba. Ushobora kubisi wibaza ute se uyu mukobwa yaba yaje kuba yafatwa na ndetse nyuma yuko afashwe abakurikiye iki se uyu musore bari kumwe we yaba arinde? Byose rero ukomeje kugenda wibaza uraje ubisobanukirwe muri iyi nkuru. Icyo tugusaba ano kudutega amatwi ubundi ukagera ku musozo w'iyi nkuru kugira ngo uze kuza gusobanukirwa. Reka tugusabe gukanda kuri sabone cyangwa se subscribe, niho wagiye gukanda ku nzugira kugira ngo nitujye dushyiraho amakuru notification ujye uzibonere mu ba mbere inkuru zacu ujye uzikurikirana agatanu kuri igatanu. Nkwaika tudatinze rero reka twanzike n'aya makuru yakomeje gutera abantu kurondogora cyane ku mbuga nkoranyambaga. Benshi bumiwe ndetse batewe urujijo n'icyateye uyu mukobwa gukora aya mahano. Ni ibintu rero biri kugarukwaho cyane. Yitwa Vestina, akaba akorana umuziki na murumuna witwa Dorukasi, aduriko anamaze igihe kitari gitoya rwose arangije amashuri ye yisumbuye, aho arimo aritegura kuba yanakwerekeza muri kaminuza. Ariko inkuru irimo iramugarukwaho ni inkuru itari nziza, ni inkuru ikomeje kugenda inababaza abakunzi be, dore ko uyu mukobwa yarigaruriye imitima y'abatari bake hano mu gihugu cy'u Rwanda. Si mu gihugu cy'u Rwanda gusa ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda, abakobwa Vestina ndetse na Dorukasi bigaruriye imitima ya benshi, dore ko indirimbo bakora zabaza muri izina mu buryo bukomeye cyane. Abakobwa mu kwirwanaho mu muziki wabo bakaba barahereye mu karere ka Musanze bakora umuziki, ariko indirimbo zabo ntizari zakamenyekanye, dore ko aba bakirara mu karere ka Musanze batari barigeze binjira muri studio, gusa bajyaga baririmba indirimbo zikagenda azicicikana ku mastati ya mu WhatsApp y'abantu benshi. Ari naho Irene Murindahabi yaje kuba yabamenya, birangira abafashe ababera manager, ubundi batangirana urugendo rw'umuziki. Ari naho baje kuba bakora indirimbo zigiye zitandukanye ndetse nazo zatumye bandikirwa izina rikomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze iyi gihugu cy'u Rwanda. Aba bakobwa nk'uko byakomeje kugenda bigarukwaho bakaba barahereye umuziki wa mu karere ka Musanze, aho baririmbaga muri korari yitwa Agosheni iherere hano mu karere ka Musanze. Aba bakobwa rero akaba ariho baje kuba bazamukira bakajya bakora karisoro yabo samutayimu cyangwa se rimwe na rimwe, aho barikodingaga indirimbo barimo bararirimba bakagenda bazoherezanya ku ma WhatsApp ku masati y'abantu. Rero ari naho haje kuba hava amahirwe yatumye Irene Murindahabi abamenya, birangira abafashe ndetse ahita bemerera kuba yababera manager, abajyana muri studio batangira gusohora indirimbo yabo ya mbere, dore ko indirimbo banasohoye yahise ikundwa hano mu gihugu cy'u Rwanda. Bizamukiraho ngaho abakobwa bakomeza kugenda bakundwa ndetse basohora n'izindi nyinshi mu ndirimbo baje kuba bakora ndetse zagiye zikundwa cyane. Hakaba harimo indirimbo Arakiza, Nzakomora,
isaha, umutaka, kumusaraba, iriba, ndetse n'indirimbo yitwa Adonai nayo yaje kuba yabakorera ibintu, harimo ndetse n'indi yitwa Papa nahawe ijambo, ndetse n'izindi zakomeje kugenda zikorwa n'aba bakobwa ndetse azibazamurira izira. Hakaba hariho n'indi ndirimbo rero imaze ukwezi bayishyize hanze, iyi ndirimbo nayo ikaba imaze kugeza views zigera muri miliyoni. Iyi ndirimbo rero nayo yitwa Neema. Abakobwa rero bakomeje kugenda bigarurira imitima y'abatari bakiye bitewe n'izi ndirimbo bagiye bakora, ndetse izi ndirimbo zabo zikaba zifasha abantu mu buryo bumwe cyangwa se ubundi mu kubaka imitima y'abantu, ari nayo mpamvu rero n'abakobwa abigaruriye imitima y'abatari bakeya. Uyu mugabo waje kuba yabafata arabamanaginga ariwe nta wundi rari we mu Irene, nawe yaje kuba yagirana nawe nabo ibibazo, aho hagati arimo arabamanaginga haje kuba hazamo ibibazo ndetse haza no kuba batandukana, ariko nyuma biza kongera kugenda neza barongera barasubirana. Kugeza ubu ngubu rero n'abakobwa bakaba bahagaze neza mu muziki w'u Rwanda, ariko amakuru ari kugarukwa kuri umwe muri bano bakobwa bikaba bivugwa ko yaje kuba yafatwa arimo arasambana. Ese koko aya makuru yabarayo ya nyayo? Natwe rero turaje kugira ngo tukuvire muzini muzinga iby'aya makuru akomeje kugenda agarukwaho kuri Vesti. Na ni inkuru rero iri kubabaza benshi cyane cyane abakundaga uyu mukobwa, nkuko namwe mukomeje kugenda mubibona kuri screen zanyu. Rero Vesti arimo aragaragara ari kumwe n'umusore, ndetse abigaragara ko igice cyo hejuru bambaye ubusa, ndetse na Emo Irene hafi aho ngaho nawe ahari, abigaragara ko ababaye cyane. Inkuru rero iri kubabaza abantu benshi bavuga ko ibingibi biramutse ari byo koko yaba ari amahano uyu mukobwa Vestina yaba yaje kuba yakora, dore ko ari umukobwa wari ufite abantu benshi bamukunda, ndetse bamwe bakaba bakomeje kugenda batanga ibitekerezo bavuga ko abantu bakundaga uyu mukobwa bashobora kumuvaho bitewe n'iki cyaha yaba yakoze, dore ko bamwemeraga nk'umuntu w'umuhanzi ndetse uririmba indirimbo z'Imana udashobora kuba yajya mu bikorwa nk'ibi ingibi. Gusa tukimara kumenya iyi nkuru natwe tukaba twatohoje amakuru ku bantu baba hafi y'aba bakobwa, bakabaje kuba badutangariza ko rero uyu mukobwa iyi nkuru iri kugenda imugarukwaho ari ibihuha atari byo, ahubwo ari abantu bamwibasiye bashaka kuba basebya izina rye. Gusa ngo aya makuru yakomeje kugenda iragarukwaho ku mbuga nkoranyambaga, abantu benshi bari bacitse urunduguru bavuga ko uyu mukobwa aya ari amahano yaba yakoze, ariko mu by'ukuri iyi ni inkuru y'igihuha iri gukomeza kugenda igarukwaho cyane. Natwe tukimara kubibona rero twagize ngo tuze tubahe update z'iyi nkuru, tubahe ukuri akubiri kuvugwa. Iyi nkuru ni igihuha, n'abantu batamukunda bakomeje gushaka kwanduza izina rye. Natwe rero twaje mu buryo kugira ngo tubahe ukuri kw'iyi nkuru, kugira ngo n'ahandi hose uribuze kuba wabona iyi nkuru ntuze kubiha agaciro, umenye neza ko ibi ngibi ari ibihuha. Nk'uko ngayo rero amakuru yakomeje kugenda agarukaho kuri uyu mukobwa, natwe tukaba turutuje kugira ngo tube update zayo. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, kanda kuri sabone cyangwa subscribe, niho wagiye gukanda kunzogera kugira ngo tujye dushyiraho amakuru notification ugeze ubonere mu ba mbere inkuru zacu ugeze kurikirana agatanu kuri igatanu kurashe cyangwa se aparitaje amakuru yasangize inshuti n'abavandimwe. Ikintu wibagirwe uko like ujya hasi no muri comment wasiga igitekerezo cyawe, kuko nacyo ni ingenzi cyane, byiza ubishime ndetse n'ibyo nabyo binenge, kugira ngo tubone uburyo dukosora tujye tukugezaho amakuru acukumburanwa ubuhanga, amakuru acukumburanwa ubushobozi, ndetse amakuru yizewe cyane. Wakoze kuba natwe rero, ciao ciao, bye bye, amakuru unaka agaruka.